nudakora ibyiza witegura kugira ibibazo. Aha, ibyo General James Kabarebe yabwiye Joseph Kabila niba kibyibuka neza na warabizi ku umusirikare w'umunyabigwi w'umunyarwanda yamubwije ukuri, kuko uko we na Sir Laurent Désiré Kabila bayoboye Congo byatumye kenshi abaturage biroha mu mihanda babamagana. Ibi rero byerekana ijisho ryuje ubusesenguzi n'ubuhanga bya General James Kabarebe. Ubwo rero abaturage bamaze kwemeza ko Kabila ajya i Kinshasa kandi akaba n'igitekerezo yari asanganywe, ingabo za AFDR zari ziyobowe na General James Kabarebe nazo zahise zitangira igice cya nyuma cy'intambara yo kubohora Zaire mu gukuraho ubutegetsi bw'umunyagitugu Marshal Mobutu. Kuri inshuro rero izi ngabo za AFDR zari zigiye Kinshasa mu buryo bwa nyabwo. Abari baratangiye ari umutwe w'amabandi mu maso ya Marshal Mobutu bari bagiye kumusanga i Kinshasa bikamurenga. Wamugani urubyiruko rwo muri iyi minsi n'indi misaba z'agatangaza hari hagiye gushya koko.